kwa Bishop Arubere ngezeho ndabyina mu kubyina numva abantu bari guseka ngira ngo buri abafashijwe nuko ndi kubyina naho kumbi nuko wa mupira ufite kinyoteri ndimo kubyina kibuno kikarebeka numva abantu baraseka ngira ngo bafashijwe nanjye ndushyeho kubyina reka dusuze mwese abakurikiye Abimana TV tubabwira ngo mukore subscribe kandi like na comment bijye bihaba ikindi mujye mwibuka gusharinga izi nkuru ahantu hatandukanye uyu munsi turi kumwe n'umushitsi muramubona yambaye neza ariko reka mbatera amatsiko niwe uri buze kutwibwira hanyuma uyu munsi turi buze kwinjira mu buhamya mwiriwe neza murakoze kunyakira kuri Abimana TV nitwa Pastor nitwarira Imana Emmanuel ndo mugabo ndubatse mfite umudamu umwe n'abana bane hanyuma Pastor ubu twinjiye mu kiganiro noneho ariko kuki mu byo wavuze utavuze Pastor murakoze nitwa Pastor Harira Imana Emmanuel nkorera umurimo w'Imana mu itorero bita Eteke mu Kinyarwanda ni itorero ryivuga butumwa mu gihe cya nyuma itorero ryivuga butumwa mu gihe cya nyuma ntabwo uyu munsi ari ryo turi buze kuganiraho ndagira ngo wenda twirukanke cyane pasiteri bakunda hari indi zina utatubwiye hari indi zina kandi ryo ndivuze ko ritindaho hari zina utatubwiye ndagira ngo ariko naryo rigarukeho murakoze cyane nitwa nzwi cyane ku zina rya Zakayo Zakayo ryaturutse mu gusenga maze gukizwa nibwo bambye Zakayo ahantu ngiye bakampamagara Zakayo aho ngeze bakampamagara Zakayo kubera uburebure bwanjye nyine nsanzwe nifite cyangwa se ubugufiya nyine rizamukira aho ngaho abantu benshi nibyo banziho Zaka birumvikana ko izina Zakayo ryaturutse yumaze gukizwa utarwakizwa wari muntu kini byo nagira ngo tuze kugaruka nino ngiye kuguha umwanya urambuye utubwire mbere wari umeze gute ubu ngubu bimeze bite ariko uduhe urugendo rwawe utarakizwa murakoze cyane nabaye mu buzima bubi nari imbobo nirwariya mu mugi nikorera yo imizigo ndumukarane nabura ku bukarane nkakora ko guhamagara imyenda kwa kundi birirwa bahamagara ngo ijana ijana icumi icumi bakampemba amafaranga 50 ku munsi mama nawe yari umupfakazi twibana ariko papa atarapfuye hari umuntu yari uko yatwanze mama nawe akajya kuducira inshuro akaje ndibuka yajyaga kwirirwa hingira kwa rwabuze bakamuhemba muhinzi ibitere yajyaga guhingira kwa rwabuze bakamuhemba muhinzi ibitere akayizana njye na twari abana turi batatu njye na mushiki wanjye na mukuru wanjye ibitere ni ibivuzo ibintu biva mu musururu mama wanjye yajyaga guhinga bakamuhemba muhinzi ibitere akaba ari byo turarira noya ni ibivuzo bamuhembaga byuzuye igikombe akaba ari byo turarira ubone nk'ejo yakongera kujya gucincuro bakamuha igikombe cyuzuye amasaka y'amakoma amakoma nariya amwe atarigeze ajya mwitaze umuntu ni mugoroba buri muntu agafata ku rushyoka biragahekenya tukanywa amazi tukaryama tuza kuramba mu bwo buzima igihe kiragera mama yitaba Imana nari mu myaka nka 2025 aho ngaho igihe kiragera mama za kwitaba Imana amaze kwitaba Imana mba mu buzima bwo kuba njyenyine yitabye Imana turi muri Congo ntawutsegeze mu Rwanda nsanga n'inzu twabagamo mukuru wanjye yari yishenye ngiye kuyimubaza ashaka kunyica ndabyihorera mbwira ubuzima bwo kuba mu kidodoke kuva icyo gihe nabaga mu kidodoke urabona iyo batemye ibigori hari ukuntu bashinga ibigori bamaraga kubitonora mu mirima nanjye nkagenda ngafata bya bigori batonuyemo ibigori nkaza nkabisasa mu kidodoke akaba ari byo ndyamaho ibindi nkabyiyorosa mba mu bwo buzima bigere ikidodoke cyari cyo ku ruzitiro rwa mukuru wanjye ku buryo
akabare mwo ndaramwe cyo kidodoke imvura ikagwikanyagiriramo bwacya mu gitondo kabyuka igwikanyagiramo ari nige yagwaga ari umusaza twaduturanye witwaga ndi mubanze najya kugama wakanyirukaho ne kibando nkirukanka nkasubira muri cya kidodoke imvura ikanyagirambamo bigeregenza kurwarira hamwe amavunja bakamandu amavunja ya 24 ku munsi eka tugaruka kuri icyo kintu ikintu cy'amavunja urara mu bidodoke wenda tuguruke n'inyuma gatoya waryaga washobora kubona ifunguro gute none urara mu kidodoke tubwire wajya wogeraga hehe ubyukaga bikagenda bite tubwire iyo wabyukaga washaka kubrosa tubwire cyangwa ntabwo wabrosa ibyo gukaraba no kubrosa ntabwo byabagamo nari meze nk'igikoko amavunja impamvu yanyatatse nuko nari meze nk'igikoko ntarakarabaga ndwara amavunja guco nadushye ntayo ubwo rimwe nibwo najyaga mu mujyi nakwikorera umuzigo bampamagana birakaba ariyo ndarira nagiraho njya kwikorera umuntu inzoga bamubapima bakampa urukoma rw'inzoga rwa rundi ryatendera barimo hasi akaba ariryo ndarira nkagenda nkaryama guca ubwo rero ngiza kugeregera ndwara amavunja ndwaye amavunja umuntu akaza kumbwira ati ejo uzaza kuntwara ibishyimbo nkamwemerera mu gitondo nakwibuka ko ninkandagira mu byatsi bikanjombamo ndatonekara yaza kumpamagara mu kidodoke yamuganira kada ntabwo ndi buze narwaye marari imereye nabi ariko ari uburyo bwo gutinya kugira ngo ntaza gukandagira mu cyatsi kikanjomba mu gihandurwa narishimaga guca ikibatu cy'amavunja kikabadukaho ngatinya ko ibyatsi byakora muri bya bihandurira bigatuma mbwira ko ndwaye marari kandi ntarwaye kugira ngo ntajyayo mba muri ubwo buzima najyaga kwikorera inzoga z'abantu bapima nkikorera ibijerekane bibiri bya gapombe agapombe ni ukuvuga ni ikijerekane kiba ari kinini cyane nkabyikorera ari bibiri nkabihambiranya kimwe kikajya mu mugongo ikindi ku mutwe ubwo nta mafaranga bampaga nabyikoraga kugira ngo bampe itende ry'urukoma ryo hasi mu kibindi mba mu bwo buzima ubuzima mbamo mba mu kidodoke bigeregembura n'agakabutura ko kwambara hari umusaza wari utuye munsi wacu bitaga Karoli Bitabwahe aza kumpa umupira yambaraga mu bunini yari afite ubunini cyane yari munini cyane na muremure amigipira naracyambaraga nkacyambara ntagakabutura karimo ntakariso najya kwicara nkabanza kwiminyaminya nk'abadamu akaba ari cyo njya nirirwa nambaye igipira kiragenda kincikiraho kigira ibinyoteri ndibuka rimwe nigeze gukurikira abantu bagiye gusenga ahantu bita Ibeteri kwa Bishop Albert ngezeho ndabyina mu kubyina numva abantu bari guseka ngira ngo buriya bafashijwe nuko ndi kubyina naho kumbi nuko wa mupira ufite kinyoteri ndimo kubyina ikibuno kikarebeka numva abantu baraseka ngira ngo bafashijwe nanjye ndushyeho kubyina kumbi ni ikibuno cyanjye barimo kureba kuko igipira cyari cyarapfumutse reka tugaruka ahantu wenda ntuze kugenda uri kwirukanka uwo mupira wari icyo gipira bakigwaye wakimaranye imyaka ingahe cyaje gucika gute nakimaranye imyaka ibiri kubera kugihoramo nta kindi kindi mfite kigihindurira aricyo nirirwamo nkararamo kiza gucika gishaje mba muri ubwo buzima bigera igihe ndibuka rimwe reka tugaruke ku rusengero urabyina abantu barafashwa ndabyina abantu barafashwa ngira ngo ni ugufashwa naho kumbi ni ikibuno barimo kureba bagaseka ndavuga ni yaba abantu burya nanjye nzi kubyina koko naho kumbi barimo barareba ikibuno ariko ubu ndashima Imana ko nsigaye mbona umuntu akangurira ipataro nsigaye nambara ipataro ntabwo nkibyina ngo barebe ikibuno mba mwubwo buzima rero buzima mbubamo burankaranga mbaho nyuma aho ngaho mu rusengero nta kintu abantu bigeze bagufasha wambaye icyo gipo wambaye umupira gusa waje gusenga nta kintu bigeze bamfasha uko nagiyemo niko nasohotse ndaguma rero mba mwubwo buzima ndibuka rimwe umuntu umwe yigeze kunyuraho bikoreye inzoga batuye ahantu ndavuga ngo reka nkurikire abantu wenda ningeraho bagiye nkasomaho ndi burarire iyo nzoga ndabakurikira iwacu ni ahantu bitanu haruguru mu Gashyangiro mu kagari ka Kabeza umurenge wa Cyuve akarere ni Musanze birumvikana ndagenda mbakurikiye turagenda ndagenda barinda bagera mu kabere ntaragera aho bagiye ndagenda ngira ahantu mu bita ku mbuga yera ntaragera aho bagiye nakoze ibirometero hafi nk'ibirometero nk'umunani n'amaguru mbona ntabwo bari kugira aho bagiye mbona ahantu yicaye abantu nkatirayo njyayo ngezeyo ndikera ntegereza ko nabo baterura inzoga ngiye kubona munajya abantu bari kwirukanka bati burya rero turarangije abandi babwiye ati mugende mu nzu muterure ndavuga ni sawa nishimwe ngiye gusoma ku nzoga ngiye kubona mu nabasohokanye umupfu mpamba umupfu ntazi njya kuvumba umupfu
mba mwugo buzima, buzima mbubamo kugeza igihe. Tubwire wenda reka tugaruka aho hantu. Kugira ngo urye washoboraga kwitabira ubukwe utatumiye, tubwire cyangwa se washobora ahantu bapfuye cyangwa ukajya gushingura, tubwire byari bimeze bite. Najyaga mu bukwe batantumiyemo, najyaga ahantu hapfuye nabaga ndi uwa mbere kuhagera, kugira ngo byibura nibagire icyo batanga ngire icyo mpabona njya ndarire, nibwo buzima nari ndimo. Nkomeza kuba mu bwo buzima, mu buzima nari ngeze ku myaka 29. Tugaruke noneho, reka tugaruke inyuma kuri wenda tugaruke kuri mama wawe. Mama wawe amaze gupfa, uri mu kidodoki uba hanze bisa nkaho ari mu ishamba wabaga. Urumo ntabwo kigero wagakijijwe, ntabwo wakabaye pasiteri, wambaye cya gipira kimwe. Mama wapfuye noneho n'ubusanzwe wumva ko yabaga, nose mama wa ari wundi yabaga mu nzu, we yabaga mu nzu. Mama wanjye yabaga mu nzu, ariko inzu yabagamo yari yaratobaguritse amabati kubera urubura. Twaragiye dushyiraho ibire ibishwagari by'insina, niho ngiye gutahuka nsanga mukuru wanjye yarayishenye, na bya birere twari kwashyizeho ntabwo igihari, nayo ntayihari. Gupfa rero yapfuye se muhari, hari ibintu atubwiye ko yari akiriho. Yapfuye muhari byagenze, yapfuye turi kumwe, yaguye muri Kongo. Yaguye muri Kongo, tu mba mu kidodoki, ninjira mu bwo buzima bwo kuba mu kidodoki mugisha yote kuva umunsi none atangiye ndimbobo, mba mu bwo buzima meze gucyo, rimwe nkikorera nibyo nashoboye kugira nkunde mbeho. Urumva nagaburiraga n'uwo mushiki wanjye twari kumwe, ariko ubu ngubu urebye uko biri, ndavuga ngo ubu nubwo nagenda nakorera 500 nkamenya aho ndayajeranya rye, ntabwo ari kimwe n'uko nakoreraga icyo gihe urubeteze rw'inzoga cyangwa se bivuzo. Wenda tugaruka inyuma muri ibi biraka wajya gukora byabaga bimeze bite, cyangwa se n'uyu munsi wakubabaje wakoze ikiraka byagenze bite? Bara wenda utubwire muri ibi biraka, hari umunsi hari ukuntu umuntu akora bakamuhemba, hari aho ukora ugakubitwa inkoni, cyangwa se hari aho ukora ugacura ibivuzo? Tubwire byari umunsi wakuvunye muri ubwo buzima bugoye cyane mu kiraka, mu rwego rw'ikiraka byari bimeze bite? Umunsi wamvunye mu rwego rw'ikiraka muri ubwo buzima nabagamo, ni umunsi umwe nigeze kuva inaha njya gukora, njya ahantu bita kwikora, ngiye guhamagarira umuntu imyenda, nirirwa ndahamagara ndabyibuka uwo munsi n'imvura yaraguye, yirirwa inyagirira mu ikora, mva mu ikora n'amaguru ndaza nturiza hano mu Ruhengeri, kandi nabwo ntiyampemba. Uwo munsi ni umunsi wambabaje, kuva hano nkajya mu ikora nkongera nkagaruka kandi simpembwa, uwo munsi warambabaje cyane. Hanyuma tukareka tugaruke, washakishaga ibyo kurya, iyo wabiburaga hari ukuntu abantu babura ibyo kurya bakaba bakiba, wowe ntabwo ugeze winjira mu buzima bwo kwiba? Rimwe ndabyibuka nibwo nabuze ibyo kurya, inzara yanyishe, nari maze 4 iminsi ine n'amajoro ane nta kintu ndya, njya gucukura amateke mu kumusaza witwaga Mpenyuza. Mbura ubwenge, imice nakuyeho amateke nyibika muri cya kidodoke, igihe barimo kugenzura abantu bibye mwayo mateke, imice bayisanga mu kidodoke, bantumaho ndi munagiye kwisuma mu mujyi, nzamuka ndi feri nzi ko wenda buriya hari ibindi bari kumpamagarira, ngezeho nsangana iyo mice basanze mu kidodoke, ndibuka narakubiswe maze gukubitwa, biba ngombwa ko banantwara kuri hari hakiri komine hariya ya Kigombe, barantwara nafunzwe ibyumweru bitatu. Wafunzwe ibyumweru bitatu, sibyo amateke wari wacukuye yarangiye yanganaga iki? Ni amateke ya bwayisi, nari nacukuye amateke atatu. Atatu yonyine ndafungwa ndanakubitwa ibyumweru bitatu. Hanyuma rero reka dukomeze, birumvikana nicyo kintu cyonyine muri icyo gihe wigeze kwiba cyangwa se warakomeje? Narakomeje, na nyuma yaho mu mugi hari utuntu twakoraga tw'utwuma tugashyira akantu k'umusumare, noneho umuntu aba yikoreye intebo y'ibijumba ukajombaho ugakuraho ikijumba atabizi, ukongera ukamukurikira ukajomba ugakuraho ikijumba. Ibyo nabyo narabikoze, ariko ubu ndashima Imana ko uko biri ntabwo nabasha kongera kujya mu bwo buzima, kuko Imana uko biri birumvikana ntabwo kiba. Turakomeje, ushinguye umuntu utazi. Nshingura umuntu ntazi. Narashinguye, maze gushingura ndataha, ntazi ngo ni umugore wapfuye cyangwa umugabo cyangwa umwana, ntazi ngo ni runaka wapfuye, ntabyo nari nzi, gusa twamaze gushingura ndagundoga ndaboneza ndataha.
katukomeze no ku mateka n'urugendo rwawe. Urakomeje uba muri ubwo buzima, uba mu kidodoki, ugize imyaka 20 n'ingahe? Imyaka 29 navuye mu kidodoki nujuje 35. Mukwango, watangiye kuba mu kidodoki muri ufite imyaka ingahe? 27. Watangiye kuba mu kidodoki ufite imyaka 27. Ukibamo ugeza kuri 35 nibwo navuye mu kidodoki. Ndimo kidodoki ariko nabwo 35 nyivamo ntabwo negeze nyivamo nje kwa munzu nikondeshereje hari umukecuru twa wambwiye ati ngo nuje kunkamera ibitoke ndagenda njye njye kumukamera ibitoke nkwamira yo mbayo mba kuwo mukecuru kuba kuri uwo mukecuru ari gifite ya mavunje se nari ngifite ya mavunje nari nkiyafite noneho aza kumbwira ati umunsi n'uyu umukobwa wanjye afite ubukwe kuri Shira nshaka ko tuzajyanayo njyana nawe kuri Shira na ya mavunja ngeze kuri Shira nsangira umwako nsangana ubukwe bw'abarokore nsanze ari ubukwe bw'abarokore ndavuga n'umusebanzanye mu bipende bazi ko ngiye mu bipende n'imitobe hirya yaho hari ubundi bukwe bwari buhari mbanegere mu bwari buri hirya yaho ngezeho nsanga bwo n'inzoga ndanywa igihe ngiye kubanywa n'umugura ngo dutahe nsanga batashye ndarayo ntazi nawo ndayenywe ni kwande ngaruka nk'ejo mu gitondo. Hanyuma rero turakomeje uracya ufashe icyemezo mu kidodoki wavuyemo ari umubyeyi kuvanye ari uwo mukecuru nkuyemo ukomezanyije n'amavunji ubwo nk'ejo mvuyeyo nibwo naje ndongera n'umunimba kwa wa mukecuru ashize iminsi umukwe waza kumuhamagara arambwira ngo azanyohereze njyeyo ngo ampakaze ndagenda ndatega icyo gihe bise onotracom watangaga amafaranga 35 kugera muri Vunga ndatega ngera muri Vunga nuri umusozi ndazamuka njya shira hejuru hano bita mu bihembe ngeza yaramwe ati rero narakubonye numva ndagukunze ndashaka kuguha akazi ariko mbere yuko nguha akazi nukuri bureke inzoga n'itabi kuko nabonye ubikunda nambwira nakubwiye ndeke inzoga ndeke n'itabi akazi kawe wakabana ariko ngakomeza kunywa inzoga n'itabi arangije yambwiye ati niba ari uko bimeze utabireka ngaho uzamukusubira iwanyu Musanze ngezaho ndibuka se ko nategesheye amafaranga 35 byibura ko nta nabaye mu Ruhengeri ngo ngure itabi rya 20 nkwe n'inzoga ya 15 uwakwihangana nka kuri kwezi kumwe ni kurangira ko nzakwepa ngataha ndavuga nisaba noneho ntabwo nzongera kubinywa reka njyewe nkore ndakora hashize iminsi nk'itatu nibwo namutorotse njya kunywa nsohotse muri kabare nkubitana nawe aramwira ati ibyo nibiki wakoze nihangane mbabarira ntabwo nzabyongera n'umuntu wari umpamagaye ubwo aho ngaho niho nakora nabaye umudamu w'uwo mugabo agira gutya umugabo yamara kujya ku ishuri ku kazi yakoraga ku ishuri kuri aseke yamaraga kujya mu kazi n'abana be bamaze kujya ku ishuri umudamu akanyicaza muri sare agakinga ndaho nyine kuri Shira mu bihembe umudamu akanyicaza muri sare agakinga yamara gukinga kampandura amavunja hari umusangwa butaka bagaruguru yaho witwaga rubanda bakagenda bakazana umurayi mu nzo kwa rubanda bakazana urusenda n'intuza n'umuharavumba agakubamo yamaze kumpandura yanabike bagwa yari amaraso gusa ari kuva nkirirwa ndarira umusukira amavunje nakizamba kuri Shira ari uwo mudamu umpandura amavunje arakira ndibuka uwo munsi umwe niwo munsi yampanduye nambwira nti cyakire kibabi uje urarambika undi amavunje uri mu mpandure ahandura ndi kubara amandura amavunje 128 umunsi umwe bagwanduye amavunja 120 umunsi umwe 128 umunsi umwe hanyuma reka dukomeze urugendo ubwo igikurikiyeho ni iki nyuma yo kuba kuri uwo mubyeyi niho waje gukirizwa cyangwa nyuma yo kuba kuri uwo mubyeyi amavunja yaramaze gukira yajyaga kugura abana be imyenda nanjye akangurira yabagura inkweto nanjye akangurira rimwe aza kunyekeza mu nzu arambwira ati ndashaka ko wiga wamara kwiga ukabatizwa namwana sana ko nta mama mfite nakaba nta namasenge nta niki ninde uzankoreshereza ubukwe arangije aramwe ngo se uwaguhanduye amavunja agakira azanarwa kugukoreshereza ubukwe nese nzamukanjya kureshyira ndeba mwarimu bitamo yize muri Anglikane aranyi ndamubwira nti nshaka kwandikisha kugira ntigire umubatizo moyize aranyandika ndamundiga igihe kigeze ndabatizwa nakira agakiza ndi kurishyira ngeza onza kugaruka inana nakira agakiza kuri 25 z'ukwa 12 2022
nza kugaruka ina mu Ruhengeri ngezari wacu abantu bakambwa bate waza tukagusomya ntoya ninarakijijwe batabate n'ubundi yembwe vuye ku magufwa ibigiye gupfa bakantega imise batejura igaruka uzayisubira utakibona abo twasangiraga bamwe akanaza no kuncyaka ati none tujye kukugura ntoya narakijijwe ngo tuzakuboneje ubundi n'ubundi uri kwikorera ibidomoro bari kuguha imbetezi nkabwani wa ntabwo byashoboka ahimana nkuye ni kure ntabwo nabyongera nkiramavunja gucyo urugendo ndarukomeza ndiwamo n'ubundi ariko nyuma yo gukizwa nabwo na nibwo natangiye urugendo rwo gukizwa ndangije nibwo naje kuganira n'umuntu ari wenyine turi kumwe ubu ngubu madamu wanjye nubwo tuticaranye hano nubwo nayo yaje kuba umushyitsi kuri Anglikane hano ku kanisa rwano mu Gashyangiro ndangije ndambwira numva ngiye kukubwira ijambo Chantale nuramo kumbwiye kutagize icyo uri nsubizaho ubwo nawe ni mukobwa nzoga gupfa mvugishije nzibera padre wende ibyo ngibyo byo tuzabigaruka wowe n'umudamu wawe uryo mwatangiye mu gakiza none utugarutse Zakayo wamaze gukizwa Zakayo wakiriye agakiza umukwakira agakiza ugarutse Musanze waje gute kwinjira mu Banglikani cyangwa se waje guhabwa umurimo gute mu Banglikani cyangwa se mu Apostle maze kwakira agakiza ndi kureshyira nageze naha njye gusengera muri katedrale bigeza biba ngombwa ko nsengera ku kanisa rwanda kuko niyo yari yegereye ahonde ansengeye ku kanisa rwanda kuko nakiraga agakiza muri 2002 2003 Imana impa impano ubwo bahita banshinga icyumba nkurira icyumba ku kanisa rwandiro impano y'imodoka ni impano y'ubuhanuzi watangiye ku muhanuzi ryari natangiye ku muhanuzi 2003 narakiriye impano 2002 narakiriye agakiza 2002 umuhanuzi ukora umurimo mbo muhanuzi nkora umurimo w'Imana murangire kandi ku kanisa rwandiro abantu babyaje gute mbona nari ndimo gusenga uwo munsi ndabyibuka nari nagiye mu cyumba cy'amasengesho Betere ngiye kubona mbona umuntu araje mpagaze imbere nakabaka bagucanga mushakisha ngo mukore nkamubura none ngiye kumva ngo ijwi riri kumbwigisha ngo umuntu yakumwe amubwira wa muntu guca nkavuga se ndavuga iki icyo gihe ndabyibuka nanze no kuvuga hari harimo umugabo wari wavuye Kigali bita Pascal gatikateretswe n'Imana Elisa Pascal araza aravuga ati muno ko harimo akagabo kitwa Zakayo ni nayo zina Zakayo ryatangira uwo munsi hano ko harimo akagabo kitwa Zakayo wantumye wa mane nkaba nakabuze bite byako ubwo numvise avuze gucyo kuko hari umuntu wari maze imisa mpamagaye ngo Zakayo ndavuga ni Sekani nakoze iki nihisha hantu mu nguni imbere yanjye hari hagaze umudamu muremure Pascal aje mu mwuka ari karaga abasimbutse umudamu ango nyuma no guhita mfata anjugunya mu bantu aramwe ati wowe Imana iragutuma ugakekeka ndavuga nako ntake n'Imana yantumye aramwe ati ntabwo urimo kubona ibintu nta bintu urimo kubona ntabwo uzi no gushaka ukaba kabangura umuntu uguhagaze imbere ukamubura nibyo byo nabibonye ati yo n'Imana irimo kukuvugisha rero nujuwe ni nubya abantu nujuwe babwira hashize iminsi mikeya nibwo Imana yanyoreje kubwiriza muri Kongo ahantu bita Masisi ngidagenda ngenda ntagira niranga muntu ntagira mituwere ntagire ke ntangira gukubitwa ngaze kuri petite barriere ndinangira imasese nkubitwa ndongera ngaruka ngikubitwa kuva icyo gihe mu mukozi w'Imana gucyo ugeze ufasha ubutumwa ugiye muri Kongo muri Kongo tubwira ukigera kuri petite barriere byagenze no kuvuga ngo naho sinari impazi ariko Imana igutumye iri yarangika guhana uwo muri bujyane hari umudamu bita mama Zawadi wari utuye aramwibereshi wasigaye atuye hafi no kuri Betere ni Imana yahise imubwira ngo ugomba kujyana n'uyu mwana kuko ntari uri maze bamubaza ukajya usamura mu giswari kuko uzi giswari w'umukongomani mama Zawadi turajyana uko bankubitaga niko bamukubitaga nyine mugezeho nyine tubwire bonus barabafashe barakubita gutyo gusa cyangwa tubwire byagenze bite mu cyagera twageze ku mupaka barambwiye ni ntanga ibyangombwa ndabwa nta byangombwa mfite none urava ukajya bakabivuga mu giswahili na waga akambwira mu kinyarwanda ningiye muvuga butumwa imasese nkande ni nkanje nyine urege ke ndi umuntu kuko nta bindi bindi narinze ubwo batangira kunkubita bambwe nta byangombwa mfite
mama zawada baha mafaranga baratureka turagenda tugeze no hirya musake barongera baradufata nabwo barahambaza bati byangombwa ni nta byangombwa mfite kubwo banambazaga nyine mu giswahili kabwira ko nyine nta byangombwa mfite mu makababwa mu kinyarwanda mu giswahili akagenda nsamurira nabwo baradukubita turinda tugeri masasi badukubita tugaruka badukubita mu kugaruka tugeze musake nibwo nabwo umuntu twari kumwe w'umumama wari utashye ndareka tugaruka tuguma aho ngaho muri Kongo umaze gukubitwa izo nkoni wagiye imbere none icyo gihe wakuzuhe butumwa kigera muri Kongo nkigerayo narabwirije ariko kubwiriza nabyo nabyo ntabwo narembize urumva nibwo nari maze imisi nkijijwe kubwiriza nabyo narinze mpagaze imbere mbwiriza ijambo ryo muri Matayo ibice bitanu umurongo wa mbere n'uwa kabiri ndavuga ngo umwami bagirire neza turataha Nyuhano isi chenye? Icho gie nabwa na anuwe kukua hari hakini mulibibili na kabili na mulibibili na gata timanu anjene. Numbaga kwenye itara akura mwani sansi biliza unge zose manuri. Hanyuma wenda uvuye muri Kongo umaze kuva muri Kongo urungi ugarutse mu Rwanda. Hakurikiye iki? Ngaruka nageze hariya mu Osaka. Mugira umumama twari turi kumwe ari utashyigwe hari igisenye nambwa ni wakwihangana ukagura isombe byibura nagira ari ahijya ku mupaka nkahishyama karevuro nkahishyama ubwanwa kubaragaye umwana bari batumye isombe ntibongere kunkubita ku nkoni zanyishye turaza tugeze kuri petite barriere n'ubundi baratwicaza bimaze kutwicaza baravuga ngo abantu kwabo ndagenda nicera mu bana hagati za isombe nzipfurikamo ubwanwa ngiye kubona nibwo hari hari kuza telefone bitagatoroshye umusirikare ahita nkongeza n'agatoroshye gutya na telefone n'agatoroshye kayo ankura isombe mu kubona abantu bwanwa ntabwo nzi ukuntu nageze mu bantu bakuru niba arantero akagigunyamo nagiye kubona nibona ndi mu bantu bakuru ndi gukubitwa gusa naye nazisize ku bwanwa kugira ngo bagire abantu umwana bari batumye isombe hanyuma kwikonono aho abantu mwavuye gute nitwara kubizwe inkoni zituriye harimo n'abanyeshuri baba mama n'abapapa bari bavuye kwiga igoma bahita bapanga umupango wo guhita baturumbuka duturumbukira rimwe tugwa mu basirikare b'u Rwanda turambuka turaza hanyuma zaka tugarutse mu Rwanda utangiye guhanura utangiye kuvuga ubutumwa ni igiki wenda tugiye kugaruka muvuga ubutumwa kuko ibyerekeranye n'uko washinze urugo tuzabigarukaho icyo gihe cyose ntabwo wateretaga ntabwo negeza nereta kuko n'urugo rurimo abakobwa nararutinyaga hanyuma none muvuga ubutumwa muri icyo gihe cyo umusore ni izengorane wajya guhura nazo ingorane najyaga mpura nazo cyane nizo kubura ibyo kujya no kubura homba nizo ngorane numvaga zimvuna cyane mu buzima bwanjye umukuru wawe se ntabwo yigeze akubaza nyuma yaho wamaze kubona wenda umaze gukizwa ntigeze gushaka ntabwo yigeze nshaka kuko twarahuraga kambwira atari koshya atuzi kuburya uwishe ababi amaze nabeza nawe wabaye umuntu muzima mujya wavuye mu nzogora muzima ni nabaye muzima nyene bimeze bite aracyariho cyangwa aracyahari na mushiki wanjye arahari gute bo hara kanuka gatotse kaze kukaje kuzamo kuri madamu nkimara gushyakana nawe bituma haza mu mutekano mukenge nawe akora umuntu ntabwo mumeranye neza ntabwo twatumeranye neza kuko nkiva muri Kongo nyene mubaze inzu ya mama yashenye hari akantu bita kupongere bashyiraga imfunguzo yafunguye amagasuka yashaka kukantera mu mutwe ashaka kunyeke ndibuka umugabo wari ushinzwe umutekano bitaga Sakindi niwe wayisagira aho ngaho aramufatana n'antwari cyo gendara kwa Sakindi arimo ambwira ngo afite mushuti we w'umusirikare ngo umugwa washaka ngo yamuhamagara ngo akaza ngo akanyeke ku Kongo nge ndintera hamwe vuye muri Kongo Sakindi ambwira ati uravuga ngo ndintera hamwe ari mwene nyoko muvukana twese hano tuze wenda reka tugaruke hanyuma kuri ubwo buzima bundi uri umusore urakijijwe icyo gihe noneho urumva wavuye kuri wa mubyeyi wabagahe wakodeshaga inzu waracumbikaga cyangwa wajyaga wararagaho ubonye icyo gihe maze gukizwa nakondesheje inzu hano epfo hantu bita mu Rusagara hafi na Menevamu nayishyuraga ibihumbi bitatu ariko nayidahomye irimo ibintu by'ibirotore bicometsemo amabuye nkayishyura bitatu ku kwezi hanigiye hagiraga n'ameza abiri ntarayabona ariko nyirinzu nkambwira ntihangane amafaranga naboneka nzakwishyura na wa mbere umubyeyi ntigeze nshyiraho pureshya wasigaga ibintu byawe gute icyo none se wari ufite matora waryamaga oya nta matera nari mfite naramburaga kadeyi akaba ariko ndyamaho
muri iyo nzu yawe muri iyo nzu nakondeshaga naraburaga kade akaba ariko ndyamaho nari mfite igikoti kirekire niyo rosaga asenganaga batagufashaga mbona ntabwo nzi impamvu batamfashaga kandi nasanganaga n'abantu benshi bakomeye hari n'abanampamagaraga bati ngwino dusengane nagereyo bakambwira ati oya genda hari akumugeza ubanza ukarabe kubera ubuzima nyine nari ndimo ndi umuhanuzi nambaye bodaboda zidasa rumwe ari 37 urundi ari 41 rumwe ari ubururu urundi ari icyatsi Zakayi warakubititse kabisa narakubititse noneho nyuma umaze kuba pasiteri cyangwa se waje kuba pasiteri gute wenda reka tubigarukeho nabyo umaze kuba kwakira gakiza uri mu banglikani cyangwa se mu aporoso ubuzima bwaje guhinduka gute noneho wenda ubwo imibereho myiza nagiye na hari umuntu mama wampamagaye gusengera umuntu i Kigali njyewe njya kumusengera ngezeyo menyana n'umumama bita mama Nicole uwo mama Nicole tubinshuti turabana nkajyanjyayo ngakubitanirayo n'umuhungu bita Gasamusoni ubasigaba muri Amerika n'umugabo afite umudamu ariko Samusoni sinkamenye ko avuka mu Ruhengeri ari n'uwo mama Nicole sinkamenye ko umugabo avuka mu Ruhengeri noneho rimwe ndi hano mu Ruhengeri uwo muhungu Samusoni aza kumpamagara arambwira ati ndagushaka ndaza musange w'abantu kumushyikirano arambwira ati ndashaka ko dukorana umurimo tugatangiza icyumba hano dutangiza icyumba iwabo mu rugo ari njyewe nawe icyumba kiragenda kirakura kivamo itorero kivuye mu itorero aravuga ati tugiye kwimika abashumba kandi nta wundi dushobora kwimika uretse wowe kuko wujuje ibyangombwa byo kuba pasiteri ubwo abari nko igipastoro cyanjye kiva nonaje guhabwa ubupastoro urugendo rwawe rw'ubupastoro ubu ngubu bimeze bite mu rugendo rwanjye rw'ubupastoro bimeze neza ariko urumva aho nabere pasiteri aho nimekiwe ntabwo ariho ndi byabaye ngombwa ko aho narindi bahankura abo Samusoni yadusaganye kuko yagiye hanze abari bari barahankura biba ngombwa ko nkomereza umurimo ahandi wenda ubu ngubu noneho reka tugaruke kuri ubu buzima urimo ubu bimeze bite noneho bo ubu buzima ndimo ngereranyije nubwo nari ndimo mbere nta hantu bihuriye ubukobire nshobora kuburara rimwe sinaburara kabiri nshobora kwambara ipataro wende cyitse rimwe nabwo ndi mu rugo ntabwo napfa kuyambara uko mbonye yego simfite imyenda myinshi ariko sinakwambara umwenda ucitse kuko ari uko Imana yabigenje ntabwo ari nk'uko nari ndi mbere Zaka wenda kucyo uri umukozi Imana bari bagufashe nicyo wenda nibaza cyane nanye ntabwo mbizi sinzi manza abantu imitima abantu ntabwo ihuza uko batekereza siko n'undi yatekereza hanyuma rero ubu ngubu bayeho gute ubu ngubu bayeho mfite urugo mbana n'umudamu n'abana nta kibazo iyo nabonye amafaranga ndahaha mu rugo tukarya ubuzima mbayemo ntabwo bungoye nk'uko ubwa mbere rwari bungoye cyane Sakayo rero reka ngushimire kwa witabira iki kiganiro wenda reka nsabe abantu bashobora mugeze byinshi mwifuza kumumenya mwakandika muri comment dushobora kuzongera kumusura none tukamusura n'umuryango n'umuryango baho mu buzima buciriritse ntago navuga ngo ni ubuzima bwa micro menshi n'umuryango ufite abana n'umuryango ufite uburyo ukishakishamo ariko kandi n'umuryango wubaha Imana ku buryo na nungu bakigerageza naho haba urabona ko ari ahantu haciriritse Zaka ikindi gihe tuzagaruka mu kindi kiganiro tuganira n'abantu batubwire se hanyuma wowe utubwire ubuzima urimo utubwire noneho we n'umudamu tugaruke ku rukundo rwanyu byaje kugenda bite kwashatse uri pasiteri sundi pasiteri yarahembwaga byari bimeze bite cyangwa se wari umupasiteri w'umukorera bushake cyangwa se wari umuvuga butumwa gukorera bushake byaje kugenda bite ubukwe bwagenze bite nakagaruka rero reka mbatera amatsiko mwese mukore subscribe umusharinga n'iki kiganiro yitwa Pasiteri Zakayo ukeneye ibindi bisobanuro ushobora kutuza kuduhamagara kuri nimero wabona munsi ukaba watubaza amakuru cyangwa se ushatse no kumusura ukaganira n'uyu muryango ndetse ushobora no kuwufasha uramutse ufite umutima w'urukundo reka tubashimire iyi ni Abimana TV mukore subscribe ngiye wabugeza iki kiganiro nitwa Fideli Abimana nakagaruka Imana iduhane umugisha